Ahubwo yaza ikabasangamo kurenganya, ikabiringiramo imanza zitana ngo itweze. Araririmba ngo: "Nuntunganiriza ubwenge, nzanezerwa ngo uhimbaze." Uyu munsi wemerere Umwuka Wera akujugunye mu kidege, akujugunye mu kidege, mu kidege. Haleluya, haleluya! Ndanezerewe ku bwanyu, ndabashuhuje mwese. Imana y'amahoro ibishimire. Nitwa Musabimana Fortune. Ndumva nezerewe kuza ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ndimo ndafashwa n'indirimbo ya 373 ivuga ngo: "Hari icyo nkwaka Mwami, nubwo mpora ngucumuraho." Haleluya! Munyemerere tubanze tuyiririmbe, hanyuma dusenge, twumve ijambo ry'Imana. Hariho icyo nkwaka Mwami, nubwo mpora ngucumuraho. Mwamunyeze, unyejeshe amazi cyangwa umuriro, mpanagurwe hose Mwami n'umuriro niba ushaka, nyiri ibyaha birimburwe, nyiri ibyaha birimburwe, mpanagurwe hose Mwami n'umuriro niba ushaka, nyiri ibyaha birimburwe, nyiri ibyaha birimburwe, untunganiriza ubwenge, nzanezerwa nzaguhimbaza, ariko umutima wera ndawushaka kurutaho. Managurwe hose Mwami n'umuriro niba ushaka, nyiri ibyaha birimburwe, nyiri ibyaha birimburwe, ninezwa umutima wanjye, nibwo nzunguka ubwenge bwose bwo mu ijuru, bwo mu ijuru Mwami, mbubwirizwe nawe. Managurwe hose Mwami n'umuriro niba ushaka, nyiri ibyaha birimburwe, nyiri ibyaha birimburwe, gerageza uko nshoboye kwibuza inama mbi z'ibyaha, nyamara njya mbyibonaho. Jya umboneza, jya umboneza, managurwe hose Mwami n'umuriro niba ushaka, nyiri ibyaha birimburwe, nyiri ibyaha birimburwe. Haleluya! Imana ishimwe. Ndumva nezerewe ku bw'indirimbo kandi ndumva afashijwe. Aba baririmbyi bahimbye izi ndirimbo, bazihimbye bari mu Mwuka Wera w'Imana, bagasengamo baririmba. Haravuga ngo: "Hari icyo nkwaka Mwami, nubwo mpora ngucumuraho. Mwamunyeze, unyejeshe amazi cyangwa umuriro." Haleluya! Imana ishimwe. Hararirimba ngo: "Mpanagura hose Mwami, kandi n'umuriro uze umpanagure n'umuriro niba ushaka, unyize ibyaha birimburwe, unyize ibyaha birimburwe." Imana ishimwe. Fatanya n'uyu muririmbyi, twinginga Imana kwezwa, twinginga Imana ngo itweze. Araririmba ngo: "Nuntunganiriza ubwenge, nzanezerwa ngo uhimbaze." Imana nigutunganiriza ubwenge, haleluya, kuko ubwenge buva ku Mana, icya mbere buraboneye, ni ubw'ineza, ni ubw'imbaraga. Imana ishimwe. Haravuga ngo: "Nzanezerwa nzaguhimbaza," ngo: "ariko umutima wera ndawushaka kurutaho." Ndumva nifuza ko watunga umutima wera, ndumva nifuza gutunga umutima wera. Imana yo mu ijuru tuyizamurire amaboko. Hararirimba ngo: "Ninezwa umutima wanjye," haleluya, "nibwo nzunguka ubwenge, nzunguka ubwenge bwose bwo mu ijuru, bwo mu ijuru Mwami, mbubwirijwe nawe." Haleluya! Ijambo riratubwira ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, ngo kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Uyu muririmbyi yabonye ko nta hantu ubwenge buri, ubwenge buri ku Mana. Imana nidutunganiriza ubwenge, kandi nibwo tuzunguka ubwenge bwose. Arangije aravuga ngo ngerageza uko nshoboye kwibuza inama mbi z'ibyaha, ngo ariko nkajya kubona nkabona mbyibonyeho. Aravuga ati: "Jya umboneza, jya umboneza." Imana yo mu ijuru ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndumva nifuza ko Imana yatuboneza. Haleluya! Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ndaje gusoma ijambo ry'Imana nje ngo tuganireho, ari muri Yesaya, ariko munyemerere nongere shimira Imana kubw'uyu muririmbyi. Ndumva afashije. Dufatanye gusenga. Wowe tera agatebe uze tuganire ijambo ry'Imana, kandi dufatanye uyu muririmbyi twinginga Imana itweze, hanyuma dufashwe n'ijambo ry'Imana. Nyakubahwa Imana himbazwa, uri umubyeyi mwiza, uri umwami w'amahoro, uri igiti cy'inganzamarumbo, uri isoko idakama, uri imbaraga zacu, uri amahoro yacu, ntuhabwe icyubahiro. Turaje Mwami kugira ngo ijambo ryawe ridufashe. Turakwinginze utweze. Dufatanije n'uyu muririmbyi, turagusaba kwezwa, dutunganirize ubwenge, tuboneze Mana, kugira ngo tubashe guhagarara imbere yawe. Nanjye ntacyo ndicyo, ndi umunyaminwa yanduye. Reka uvugire muri njye, kandi ijambo ryawe rifashe umutima wanjye, rifashe n'abaryumva, mu izina rya Yesu, amena. Dusome Yesaya igice cya 5, dukomerezeho. Mwebwe munkurikiye, twumvire ijambo. Igice cya 5 bavuga ngo, umurongo wa 3: "Yemwe mwa Bayuda b'i Yerusalemu mwe, namwe abagabo b'Ibuyuda, nimudukize njye n'uruzabibu rwanjye. Ikintu nari nkwiriye gukorera uruzabibu rwanjye nasize ni ikihe? Ko nari niringiye ko ruzera inzabibu, ni iki cyatumye rwera indibu? Noneho rero reka mbabwire ibyo ngiye gukorera urutoki rwanjye: nzasenya uruzitiro rwarwo maze rwonwe rwose, nzasenya inkike yarwo runyukanyukwe, kandi nzarurimbura, ntiruzizikirwa, ntiruzahingirwa, ahubwo ruzameramo imifatangwe n'amahwa, kandi nzategeka ibicu bye kurumishamo imvura, kuko urutoki rw'Uwiteka Nyiringabo ari inzu ya Isiraheli n'Abayuda, ni insina Imana yishimiraga. Yabiringiragamo imanza zitabera, ariko ibasangamo kurenganya; yabiringiragamo gukiranuka, ariko ibasangamo umuborogo." Imana itugirire neza, Imana idusure cyane. Nagira ngo mbabwire ngo mureke tube abantu biringirwa, mureke tube abantu biringirwa. Imana ishimwe. Ndumva ariryo jambo nzanye: mureke tuba biringirwa imbere y'Imana. Imana yiringiye ubwoko bwayo bwa Isiraheli n'Abayuda, hanyuma ibiringiramo ko ari abantu, mbese ibagaragaza nk'insina cyangwa se nk'urutoki. Iravuga ati nababonaga nk'urutoki rwiza, nk'uko umuntu atera urutoki akarubagarira, akaruha ifumbire, akarukora neza, hanyuma ukiringira ko ruzera, rukera igitoki cyiza, rukaguha umutobe, mbese ukanezerwa mu gihe waba ugiyemo ugaca igitoki ukagiteka, cyangwa se ugaca icyo wataramo imineke, ukajya kurya umuneke ukanezerwa. Nuko Imana ifata Abisiraheli n'Abayuda ibegereranya n'urutoki rwiza umuntu yateye arwiringiyemo umusaruro, arwiringiyemo imbuto nziza. Imana itugirire neza. Nababwiye ngo mureke tuba biringirwa imbere y'Imana, nk'uko Imana yavugiye muri uyu muhanuzi Yesaya, igaragaza ko Abisiraheli n'Abayuda, ubwoko bwayo, mbese yababonaga nk'abiringirwa, nk'abantu igiye gukirisha isi, nk'abantu yishimiye, ariko ngo ije kureba isanga rwa rutoki rwamezemo indibu. Aho kugira ngo abe ari insina nziza, agiye kureba asanga ni indibu. Indibu ni mbese ni igiti kijya kumera nk'insina, ariko nta kintu kizaho. Imana itugirire neza. Ngo agiye kureba, agiye gusarura, asanga ni indibu. Imana itugirire neza. Yesaya arabivuga, agereranya ubwoko bwa Isiraheli nk'urutoki, nk'umuntu yiringiye ko ari insina nziza, yajya kureba agasanga ni insina mbi. Bakristo bavandimwe, Imana itwiringiyemo nk'abana bayo. Imana irakwiringiye, mbese yaguhaye agakiza, igutera nk'insina nziza, igushyira mu Rwanda, abandi bashyira i Burundi, abandi bashyira Tanzania, mu gihugu icyo ari cyo cyose urimo, Imana yagushyizeho, ikugira umwizerwa, ikugira uwo kwizerwa n'uwo kwiringirwa n'uwo yashakaho, mbese yajya kureba ikanezerwa. Ijambo ritubwira ngo yajyaga isura umwana wayo Aburahamu, ngo ikamugenderera, ikamubwira ngo nta kintu najya gukora mpishe umugaragu wanjye Aburahamu. Ni ukuvuga ngo yari imufite nk'umwiringirwa, yari imufite nk'umwizerwa, yari imufite nk'inshuti kandi inshuti magara. Haleluya! Hanyuma Imana yajya gukora ikintu ku isi, ikumva itabihisha umwana wayo Aburahamu. Ndumva mbasaba ngo mureke tuba biringirwa, tube insina nziza. Imana ijya gushakaho igitoki, yaza ikakibona. Imana ijya gushakaho imbuto zo gukiranuka, yaza ikazibona. Imana itugirire neza. Ahangaha ngo Imana yashinzaga Abayuda ubugome, Imana yashinzaga ubu bwoko ubugome kubera ko yabiringiragamo gukiranuka, ahubwo yaza ikabasangamo kurenganya, ikabiringiramo imanza zitabera, ahubwo ikaza igasanga bafite imanza zigoreka, igasanga bararengera, igasanga umuntu arimo arahuguza mugenzi we. Imana itugirire neza. Yabiringiragamo abantu beza, abantu bubaha Imana, abantu badasambana, ariko yaza igasanga ahubwo bakwije ubusambanyi, ubugome bwabaye bwinshi. Imana itugirire neza. Nababwiye ngo mureke tube abantu biringirwa. Haleluya! Imana niza kutureba itwishimire, kuko yarebaga Aburahamu ikavuga ati: "Inshuti yanjye." Haleluya! Inshuti yanjye Forutine, inshuti yanjye Gadi, inshuti yanjye kanaka, inshuti yanjye, shyiramo izina ryawe. Mbese ntabwo wifuza kuba inshuti y'Imana, umwiringirwa Imana ireba, ikamureba muri karitsiye ikavuga ati: "Uyu nguyu ndumva mwiringiye, ni umwana wanjye tu." Haleluya! Naba musanze asinziriye, ndasanga ari maso. Naba musanze agenda mu nzira, ari maso. Naba musanze ari mu rusengero, ari maso. Niba ari no guhinga, ari maso. Niba yicaye no mu biro ari kuri mashini, ndamwiringiye, ni umukozi wanjye. Haleluya, haleluya! Ndumva nifuza ko tuba abantu babiringirwa imbere y'Imana. Imana ntibabazwe n'urutoki yateye, ntibabazwe n'abantu yiremeye n'amaboko yayo, ikagushyiraho, ikaguha ubwenge, ikaguha akazi keza, ariko yaza kukareba, yaza kugusuzuma, yaza kugupima, yakureba igasanga wabaye indibu, igasanga nta mbuto nziza wera, igasanga mu kazi kawe Imana yagushyizemo wagombaga kuba umwizerwa, wagombaga kuba umwiringirwa, wagombaga kuba uhesha umugisha igihugu utuyemo, igihugu ukorera, ahubwo niwe ukizaniye umuvumo. Imana itugirire neza. Nagira ngo mbabwire, Imana irabaza ngo: "Ikintu nari nkwiriye gukorera urutoki rwanjye ni iki?" Ni iki Imana yagukorera kugira ngo uhinduke umwizerwa? Urumva ari icyo usaba Imana kugira ngo uhinduke umwizerwa? Ndumva ngusaba, wowe unteze amatwi, wowe undeba, wowe uzakurikirana iki cyigisho, ndagusaba ngo ube umuntu Imana iza gushakaho imbuto. Haleluya! Ikazibona. Yaza gushaka urubuto rw'ibyishimo, ikarugusangana. Yaza gushaka urubuto rw'urukundo, ikarugusangana. Yaza gushaka urubuto rwo gutanga, ikarugusangana. Mbese nize ngo ibabazwe, ibaze iki kibazo ngo: "Ni iki ntari nkwiriye gukorera uruzabibu rwanjye? Icyo ntakoze ni iki?" Nagira ngo mbabaze, mwabaririmbyi mwe, mwebwe munteze amatwi, icyo Imana itagukoreye ni iki gitumye utaba umwizerwa imbere y'Imana? Reka nkubaze, wa muyobozi we uyoboye amadini n'amatorero, mbese icyo Imana itagukoreye ni iki kugira ngo ize ikigukorere? Ariko Imana igeraho ibabara, ikabaza iki kibazo: ni iki Imana itagukoreye? Ni icyo ushaka ko Imana igukorera? Nakubwiye ngo mube abantu babiringirwa, abantu babiringirwa nk'uko Imana yiringiye Aburahamu, ikavuga ati: "Uyu Aburahamu uri inshuti yanjye." Ikageza aho ibwira Aburahamu ngo: "Noneho nta nubwo uri inshuti yanjye, uri umwana wanjye. Nta kintu najya gukora mpisha umwana wanjye Aburahamu. Vanamo izina Aburahamu." Noneho nituvuga Aburahamu wa kera, shyiramo Forutine, shyiramo wowe, shyiramo wowe, shyiramo izina ryawe, uvuge ngo ngiye guharanira kuba umwiringirwa imbere y'Imana. Kandi byakunda, kandi birashoboka, kandi biremera. Kugira ngo bishoboke, era imbuto zikwiriye abihane. Haleluya! Tunganira Imana nk'uko twaririmbye iriya ndirimbo ngo nyeza. Haleluya! Ngo ntunganirize ubwenge, ngo nzunguke ubwenge bwose, ngo nzanezerwa ngo uhimbaze. Imana ishimwe. Mbese urumva uri umwiringirwa? Urumva wakwiringirwa imbere y'Imana n'imbere y'abantu? Ndumva gusabira kuba umwizerwa, umwiringirwa, umwizerwa, hahandi umuntu avuga ngo wenda bashatse umuntu bashyira ahantu hari amafaranga, bavuga bati: "Uyu tumushyizemo, amafaranga yacu yayacunga neza." Bashatse umuntu bashyira ahantu kugira ngo umuntu bamwizeye, bavuga bati: "Uyu ni umwizerwa, gerageza." Haleluya, haleluya! Ndumva ndangiza nkubwira ngo ni iki Imana itagukoreye ushaka ngo Imana ikigukorere, hanyuma uba umwizerwa? Hanyuma wowe Imana yagikoreye, ikaba yaraguhaye uburame, ikaba iguhaye kurama, gerageza ube umwizerwa, werere abantu imbuto, werere Imana imbuto. Imana niza kugushakaho urubuto, igire gute? Irubone. Ye kwicuza icyatumye igusigaza, ye kwicuza icyatumye ikurema. Mureke dusenge Imana, dusabe ngo Imana idushoboze kuba biringirwa. Nyagasani Imana Nyiringabo, turagushimiye, turaguhimbaje. Uri Imana ihambaye, nyamara uri umubyeyi. Iri jambo rirakomeye, waresisengura yavugamo byinshi, ariko hari uburyo watwiringiraga, hari uburyo watwiringiraga mu mikorere yacu. Hari igihe watwiringiraga turi mu madini n'amatorero, ukatwiringira ko turi abakozi bawe, turaba kuguhesha icyubahiro. Nyamara waje gusuzuma, uza gusanga abantu twaritesheje agaciro, abantu twarataye izina ry'ubukristo, maze Mwami turiyoberanya. Hanyuma uje kutureba usanga twabaye indibu. Ariko haracyariho ibyiringiro ko n'igiti cyatemwa cyashobora kongera kigashibuka, kikera imbuto. Haracyariho ibyiringiro ko mu gihe Kirisito utarahaguruka ku ntebe y'imbabazi, wababarira imitima yose yumvise iri jambo. Umuntu wese uciye bugufi usaba kwera imbuto zikwiriye abihannye, ukamushoboza kuba umwiringirwa. Nanjye ubinkorere, nciye bugufi, ndi imbere y'ubu bwoko. Twese uduhe, Mwami, kwera imbuto zikwiriye kugira ngo tube abiringirwa mu gihe cya none n'ikizaza. Tubisabye Imana dushima, twizeye, mu izina rya Yesu, amen. Ndabakunda. Shalom, shalom.